Umurongo wa telefone Axel Iradukunda turamufite, umusore wacaga kuri kabiri ku ruhande rw'iburyo ku mu ikipe ya Gicumbi FC yari na kapiteni. Axel wiriwe neza Mwiriwe neza. muri Kigali, muraturusha ikira Ya, nizo wabisa kabisa. naho Gicumbi ko rihari se? Icyumba iyo riko wanjye nazizo. Nikaze mu kiganiro Wakoze cyane. Axel, mama wakora agiye hanze mu kanya gatoya, yavugaga ko Iradukunda Axel amaze gukina mu ikipe ya Gasogi United. Ese nibyo bihagaze bite? Nibyo namaze gusinya imyaka ibirungo naragiye kabisa. Icyombe narayishimiye nyine ibyo twabanye byose, nubwo ibyo twashatse tutabigeze, ariko nyine ndayishimira cyane. Twabanye mu bibi n'ibyiza. Bavuga ko mu Gicumbi FC amasezerano yari asojwe, ariko nibyo nk'uko arabigarutseho, ntabwo intego mwari mwihaye yari yakagezweho, ntabwo habayeho wenda negosiyasiyo yo kuba wakongera amasezerano muri Gicumbi. Biraba, ariko nyine buriya hari igihe nk'umukinnyi ugomba kureba iterambere ryawe, ukareba ahantu rigana nyine, ukabona wafata icyemezo cyawe nyine ku giti cyawe. Niyo mpamvu nafashe icyemezo nyine cyo kujya muri Gasogi, kandi ikipe nziza yashimisha buri umwe wese. Ubungubu muri Gasogi United, abakunzi ba Gasogi United bitega iki kuri Axel? Nukuba byose mfite kugira ngo tugishobore kugera ku ntego bihaye, ibyo byiza tukabifatanya, kandi nizeye ko bizaba byiza gusa nabi Muri bizabamo. kontra harimo kongera, nubwo abantu benshi badakunda kuyigaruka, harimo kuba wazongera amasezerano muri Gasogi iyo myaka iramutse irangiye, cyangwa wenda wajya komeza ahandi mu yindi kipe. Bivugana nyine amasezerano arangiye, nibwo bitewe n'umusaruro watanze, nibwo ibintu kandi bitewe n'icyo mwagezeho n'ikipe, nibwo kuganiriza ntabwo ari ngombwa ku masezerano. Ikipe ni cyacu, ariko nyine abakinnyi si bashyashya, n'undi bose tuba tuziranye, tuba twarahuriye mu mamatche, mu gushyiramo imbaraga umuntu akareba ko yafata umwanya nyine, ubundi ibindi bigenda byikora gake gake. Dusoza Axel, ni iki wasaba abakunzi ba Axel? Icyo nabasaba ni uko iyo twakomezanya urugamba, wenda bankundaga ndi muri Gicumbi, ntibavuge ngo nayivuyemo ngo banyange, dukomezanye n'ubuzima, kandi buriya Igicumbi niho umuntu aba avuye, ariko nyine ubuzima ntabwo buhita buhagarara. Dukomezanye, bakomeze bambe hafi, kandi byose tuzabigeraho turi kumwe. Axel, urakoze cyane, kato dushimire. Sam, urakoze nawe.